holy creatures, begin is aware. Uko wa mjini jatati ya natuwa mjira, akawipa ya shuri ya harumura kate, ifite ina nguwe mkwili. Bako mezahiri ali, bako mezahiri ali. Kujia mkwili kizaho, the county, yuniona yu mkwili kivu. Mako mezahiri ali, mkwili kivu. Naona mkwili kivu, jariko mkwili kivu, kwa mkwili Haya tunamukishu. Tulanza kuwa hachi inanezi. Iyo ni nafua nisani. Igizwe na walimu. Hei. Igizwe na walimu. Na wawo kanya malaza kulomu. Leka leo, tugie kuwa hachi na mbunyomi. Tula wakia mashi. Mauki ye kwa zaza. Mwana kina lomu. Thank you.
Gitaramo. Banyarutse. Bazi nabo muve ko batigisha bisahubwo kuririmba no mutunga bwiza bavuze.
reka niba bakunda Imana mushire hejuru ibintu birashuka haleluya Imana ni nziza ntabwo ko bakunda kuvuga ndashaka ko mwope yanjye hejuru muvuge ngo ibintu byose Imana ni nziza kandi ibintu byose MTN natabwo kimera tugeze mu ndirimbo ye hanyuma ndikumva yo cumi n'umunani cumi n'umunani none ndashima urebye nicyo naje gukora hano naje gushima Imana ni byiza reka ngo basohore iyo umuntu akize imyaka yari afite umwe mu ngo iwacu tujya dukora aniveriseri ariko muri iyo aniveriseri sinjya mbonamo gushima Imana impamvu badashima ni uko bataba bazi impamvu cyangwa inyungu zo gushima burya yaba babaye bazi neza ko nta yindi myaka bazama ahubwo uwo mwaka binjiyemo ko byaba ngombwa bakava mu buzima bari bakwiriye gushima reka tujye dushima Imana rero nanjye niyo mpamvu njye gushima Imana tuyiha icyubahiro kandi mbaza ngiye kwicara akuvuye ufite gukomera kwinshi ineza yawe irahagije reka abamahanga tukuvuge babanaga mu rugo bafite abana batatu
umwana mukuru w'umuhungu w'imyaka 9 umwana ukurikiraho umukobwa w'imyaka 6 n'akandi kana gatoya k'imyaka 4 hanyuma uwo mugabo n'umugore bahoraga barwana cyane buri munsi uko batashye bakarwana bagatongana bagatukana bakarwana umunsi umwe batashye ari nimugoroba bageze mu rugo bavugira baratongana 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 byari bigeze nka saa moya z'ijoro hanyuma akana gato gahita gahaguruka kabonye batangiye gufatana kati papa papa isa abaretse gato gukubita ikintu rushye ati kandusha ushaka iki kati papa ugiye iwanyu umubyeyi yasubije kuki ngo yego akana k'agakobwa ka kabiri nako kamwe k'imyaka 6 kati mama mama nyina n'umujinya n'ubwoba ati niki wowe ugira iwanyu nyina araceceka ati ndahagije hanyuma ka gahungu gakuru kati rero papa nawe mama niba mufite iwanyu mugende mujye kurwanira iwanyu aha ngaha ni iwacu nta n'ubwo ushaka mu rugo rwacu utahe kujya iwanyu turakoze ngo musoje ujye kurwanira iwanyu muratekereza ko bari ababyeyi bakomeje kurwana bari ababyeyi baba bakomeje kurwana oya abana baba turaceceka ariko musohoze ababyeyi barasohoka bajya hanze arangije umubyeyi w'umugabo dore ko aribo babasha kwihagararaho cyane ati rero mw'abana mutubabarire ntabwo twongera kurwana muducumbikire iri joro ryonyine ejo tuzajya iwacu ate niba ari ibyo rero muze turabacumbikira koko burije ariko murarara mu cyumba cy'abashyitsi hano muri abashyitsi ni iwacu murabona duteze induru murare mu cyumba cy'abashyitsi mu gitondo turajya ku ishuri ari uko mumaze kugenda ati kandi nitwongera kumva umuntu n'umwe uvuze murasohoka baragiye bararabanishwe nta n'umwe uvuze igitondo kigeze nyina arazinduka cyane atekera abana igikoma nk'uko yabikoraga arangije barakinywa barangije ati rero mufate ibyanyu mugende dusige dukinze urugo rwacu kuko induru yanyu turayirambye hanyuma umubyeyi w'umugabo na none arongera arigenga ati mwabana mwatubabariye ko tutazongera kurwanira mu maso yanyu kuva uwo munsi ntabwo bongeye kurwana areruya none tubwiremo nka bibiri muri rwa rugo haburaga iki kugira ngo rugire amahoro haburaga ko bajya kurwanira iwabo kuko urwo rugo bari rwabo hano hari umunyeshuri w'umuhanga cyane ngo muri rwa rugo kugira ngo hagire amahoro si byo kugira ngo abantu babiri barwane haba habura kwihangana kuko iyo bagira urukundo n'urw'abana babo ntibari kujya babarwanira mu maso uyu munsi rero muri iyi minota mike cyane dufite turi isomo rimwe riboneka mu rwa kabiri rwa petero igice cya mbere umurongo ukongereho ingeso nziza kwizera mukongereho iki hanyuma ingeso nziza muzongereho kumenya ingeso nziza tuzongereho iki
hanyuma kumenya ubwongereho kwirinda kumenya kongereho iki hanyuma kwirinda mu kongereho kwihangana mu kongereho kubaha imana kubaha iki kubaha imana mu kongereho gukunda bene data kubaha imana tukongereho iki hanyuma gukunda bene data mu kongereho urukundo tuvuze ibintu bingana bishobora gutuma gukunda bene data tukongeramo urukundo sinzi impamvu iri somo rivuga ngo gukunda bene data mwongereho urukundo ese buriya si ibintu bimwe turamutse tubivuzeho dushaka gutwara n'isaha n'amasaha abiri ariko umuntu wese w'umukristu urugo rwose rwa gikristu umuntu ku giti cye umunyeshuri w'umukristu agomba kugira kwizera niyo mpamvu abatiza kubera ko afite urukundo bamubatiza ko yizeye ariko kubatizwa cyangwa se kwizera byonyine ntabwo bihagije kugira mwizera agomba kugira ingeso nziza niyo mpamvu Pawulo yatondaguye ibintu byose ntarekeraho muri bibiri ingeso nziza icyo cya kabiri n'ababyeyi n'abagenzi be harimo kudatukana kudakora twa dutigu twose ariko nanone hari abantu benshi bafite ingeso nziza ariko ibyo nabyo ntibihagije kuko n'abanyabyaha bagira umutima wo gufasha bagatanga ibyo kurya n'ibyo kunywa ku bakene imyambaro ariko ibyo nabyo ntibihagije kugira ngo umuntu abe ageze ku bukristu kera najyaga nibaza ngo abantu bapfuye batamenye yesu ubwo bose ntibazajya mu ijuru ko nta cyaha nta tegeko bibara cyangwa se ukibaza ngo iyo umuntu akoze icyaha atazi itegeko ngo itegeko riramuha riramuhana cyangwa ntirimuhana ni ukuvuga ko ubujiji bushobora gutuma umuntu arimbuka niyo mpamvu uramutse uzi ko ntukishe ukishe bizakubera icyaha ariko utanazi ko kwica ari icyaha ukica nabwo bizakubera iki icyaha niyo bakubwira ngo wibuke kwezi umunsi w'isabato ukawishe uzaba ukoze icyaha ariko nutawubahiriza kuko utazi amategeko nabyo bizakubera iki icyaha niyo mpamvu umukristu nyawe agomba kwiga ijambo ry'imana akamenya ukuri uko kuri kukamubashisha gukiranuka kwirinda hari amasomo menshi ajyanye no kwirinda mu rwambariro rwa petero igice cya gatatu umurongo wa munani havuga ngo mwirinde ibisindisha mube maso kuko umurezi wayo satani azerera nk'intare yivuga ashaka uwaconshomera kwirinda za ngeso mbi gutinya ijambo ry'imana kubaha imana kugakurikizwa no gukunda bene data ibyo ni ibisanzwe ese bavuze ngo ukunde mugenzi wawe nk'uko wikunda abazazi ukundisha uwiteka umutima wawe wose niyo mpamvu ku bijyanye n'urukundo iri somo Pawulo yashyizemo ibyo yategetse murakoze Imana idufashe kuzirikana ibyo twize bari abashima Imana babiri bifuza gushima Imana babahagaze niba hari abahari niba hari abashima Imana babiri bazi hanyuma niba nabo ubu turaza guhamagara umuhanzi giti cye bita byemeye niba abashima Imana bahari byemeye wabahagaze byemeye nasoza ndasaba kurara bita
holy preachers. Idushaki ni mbita babali. Negira ngo iyi ni mbabali ya. Mureke kwikomera amazi cyane ahubwo watekereza umutima wawe Imana akuriye. Utekereza ibyikorera nawe. Nusanga bitunganye urayishima. Nusanga bitatunganye urayisaba imbabazi kuri iyi ndiri. Hari abantu benshi bagira imbabazi mu muyenga n'imbabarira. Umuntu asaba imbabazi cyane ari uko yababaje uwagiye gusaba imbabazi. Twababaje Imana rero ndagira mu ndirimbo muze kuyiririmba gusaba Imana imbabazi. Misi twamaze yose ibyo twakoze bidatunganye Imana ibashe kutubabarira. Ndagira ngo rero bienveni adushyire Thank you.
Abasigara nabo turasigara twitegura isabato
kugira ngo ejo naho tuzamererwe neza tubane nawe. Reka nsaba umugisha ku bantu bose, abataho baherekeza bageze muhira amahoro, abasigaye natwe turindire hano, hanyuma tuzongere guhura tukiri bazima. Nibyo dusaba mu izina rya Yesu. Amen. Ibindi birenze ku by'umuyobozi yatubwiye, usibye nk'umuntu wari ufite mikorofone, nshimira buri muntu wese mu buryo butandukanye. Mbibutsa kandi yuko nk'uko direkiti yabisabye, kugira ngo ibikorwa byose bikorerwa aha ngaha, abakeneye kujya mubibona cyangwa se mushaka kubireba, yaba muri hano cyangwa muri iwanyu, bajya musura za YouTube kugira ngo babyahageze. Urugero nk'igikorwa twakoze ejo bundi cy'abana bidagaduye hano, muzabisure muzabibona. Ni iki ngiki ndakeka ko nyuma y'imisiga yo bibone. Reka rero nibutse abantu uko tugiye gutaha, turacyafite iminota icumi, abakora amasuku muzamuke mukora amasuku, abandi ndabifuriza ibintu bibiri: icya mbere kugira isabato nziza, icya kabiri kuryoherwa.